Tugiye gukomereza rero aho twasoreje nyine ushize kuri step ya gatanu ya New Life in Christ. Twari tugeze twenda kugera ku musozo ivuga ku bijyanye n'intambara z'umwuka cyangwa se spiritual warfare. Twabonyemo invisible war, uburyo abanzi bacu atari abantu bafite inyama n'amaraso ahubwo ari imyuka yo mu kirere n'abafite ubushobozi n'abafite ubutware. Twari twabonyemo amayeri y'umuntu agenda akoresha atandukanye. Twabonyemo ko hari ibikorwa by'umwanzi bya satani bigaragarira amaso biri kiriya. Hari n'ibindi nanone satani akora yihishe ameze nk'uwambaye mu by'ukuri umwambaro w'intama ariko ari ikirura. Twabonyemo ibintu byinshi, religions, imyemerere itariyo, za philosophies zitandukanye z'ubwenge bw'abantu n'uburyo bwa Bibiliya. Twabonyemo ubusiri uburyo bwa gisirimu n'uburyo bwa kera bujyanye no kuraguza no kugira ngo uhabwe amahirwe cyangwa se umenye uko ubuzima bwawe bw'ejo hazaza bitanyuze mu ijambo ry'Imana ahubwo binyuze ko y'amasomo neza. Yesu ibice biri mu murongo yanaringiye sinzi ukuntu byari bigenze. Nari ndimo mvuga yuko mu Befeso ibice biri mu murongo wa 2 havuga yuko ari nagerageje kuha sharing online on screen, havuga ngo wenda mpereye ku murongo wa 1, namwe yarabazuye mwebwe bari bapfuye muzize ibyaha ibicumuro n'ibyaha byanyu ibyo mwagenderagamo kera mukurikiza imigenzo y'iyi si mugakurikiza umwami utegeka ikirere ari we mwuka ukorera mu batumvira. So no kuvuga ngo reka nsome no muri Bibiliya ijambo ry'Imana naho twumve uburyo babisemuye. Nibyo mwabagamo mukurikije imigenzereze y'isi, mukurikije n'umugenga w'ibinyabutware byo mu kirere ari we mwuka ukorera mu bantu batumvira Imana. None hano ikibazo cyarimo kitubaza ngo what Ephesians 2 speaks of the people who follow the nuhe muntu bavuga abantu bakurikira and the prince of the kingdom of the air. I think numva yuko nyine sinzi nagiye kugira ikintu mvuga Adeline bakurikiza umwami utegeka ikirere. Yes. Imigenzo y'isi umwami utegeka ikirere. Hari umuntu barimo bavuga yuko ari umwami utegeka ikirere cyangwa se the prince of the air. Sinzi wanda ariyo ntuze bakoresheje mu cyongereza. Bakavuga se uwo muntu ninde? Umwuka ukorera mu batumvira. Yes. Ni spirit ikorera mu batumvira. Ibi bitwereka ko mu by'ukuri n'abantu batumvira Imana cyangwa se abantu badakijwe muri rusange nabo sibo bikoresha, ahubwo buri wego bafite nawo umwuka ubakoreramo ugatuma bakora ibyo bakora babaho n'ubuzima babayeho. Uwo mwuka rero ni nawo mwuka ugenga iyi si cyangwa se utegeka ikirere utwara abatumvira. Ngo natwe niko twari tumeze noneho kubera ko iyo condition Bibiliya igaragaza nk'aho ari condition yo gupfa. Bigaragaza ko kuva muri iyo condition nta bundi buryo byavamo usibye ko wazuka none ukaba muzima ku Mana. Niyo mpamvu ku murongo wa 1 avuze ngo namwe yarabazuye, akomeza no murongo wa 4 yabahinduranye bazima na Kristo. Ariko mu by'ukuri cyo bitubwira hano hasi bavuze ngo the ruler of the kingdom of the air refers to the devil who tempts us using all the world has to offer. Ngo umwuka uwo mwami the kingdom of the air uwo mutegeka ni umwami utegeka ikirere. N'umwami utegeka ikirere bishatse kuvuga satani udushuka utugerageza akoresheje ibintu cyangwa se ibintu byo mu isi cyangwa ubutunzi bwo mu isi n'ibindi byose isi ifite ishobora kutugerageresha. It must be remembered that sin is almost always very pleasurable and attractive, at least in the beginning. Ngo tugomba kwibuka ko igihe cyose icyaha akenshi aba ari ikintu kigaragara nk'ikintu kinezeza cyangwa se kiri attractive gikurura abantu byibuze mu ntangiriro, nubwo wenda mu herezo ryacyaza kurangira ari kibi cyangwa se kizaniye umuntu ubwoba no kwiciraho iteka, ariko byibuze at least in the beginning ujya gukora icyaha abona ko ari ikintu cyiza gishobora kumuzanira ibyishimo. So ubona n'ubundi buryo satani tubone akoreramo bwiyongera ku byo twe twavuze hejuru.
Fadeli nushaka kugira icyo uvuga uze guhita uvuga nta kibazo nkomeze yeah. So agace ka nyuma rero mu by'ukuri tutari twabonye aka kajyanye na believers confidence. Mbese ko tumaze kubona ibibazo bitandukanye, twabonye uburyo Satani akora, twabonye attack ziwe, twabonye uburyo akorera mu bupfumu, divination, witchcraft, bya kera, ibishya, twabonye uburyo ki noneho n'abakozi ba Satani bigira nk'abakozi b'Imana bagakoresha uburyo kugira ngo manipulating abantu, bagakoresha ibitangaza n'ibiki. Twabonye Yohana tubwira ko rwose ari umubeshyi na se w'ibinyoma. Tubona yuko kandi ikinyoma aricyo kiboshye abantu ko bashobora kubohorwa no kumenya ukuri. Twabonye ko twabonye n'ubundi buryo Satani akoresha bwo kurega no gushinja abantu ibyaha mu mitima yabo kugira ngo bahorane accusation, bahore bishinja, bagire imitima ibarega buri munsi imbere y'Imana ku buryo badashobora gusabana n'Imana. None tubonye noneho n'uburyo noneho Satani ari umwuka mu by'ukuri ukorera mu batumvira, ari nawo mwuka utegeka iyi si. Ari nayo mpamvu navuga ko byoroshye cyane gukurikiza imigenzereze y'isi udakijijwe kurusha kuba kuri patterns z'isi ukijijwe. So hanyuma rero none baratubaje ati believers confidence. None se kubyo byose tubitubwiye birasa naho bigiye kudutera ubwoba tumaze kumva mu by'ukuri imikorere ya Satani nuko kuntu dusa naho turi mu ntambara yo mu buryo bw'umwuka nubwo dufite uwo mwanzi umeze gutyo. Mbese ibyiringiro cyangwa se icyizere uwizera afite we yagikura hehe? Abakolosayi ibice 2:15 twari twarahasomye ubushize. Niba hafite wahasoma kandi ko nanjye na displayinga. Abakolosayi ibice 2:15 avuga ngo kandi imaze kunyaga abatware n'abafite ubushobozi bahemura ku mugaragaro ibivuga hejuru kubw'umusaraba. Amen. Twabonye ko Imana yamaze kunyaga abafite ubutware n'abafite ubushobozi ibihemura hejuru kubw'umusaraba we. Muri Bibiliya ijambo ry'Imana aravuga ngo bityo Imana yanyaze bya binyabutware na bya binyabushobozi ibikoze isoni ku mugaragaro yerekana ko Kristo abitsinze burundu. Niba wibuka ubushize twari twabisomyeho, twari twabonye ko mu Efeso 6 havuga ngo dukirana n'abafite umubiri ahubwo turwana n'imyuka n'abafite ubutware n'ibinyabushobozi n'imyuka itegeka iki kirere and so forth. Bigasa ko niho turwana nabo ko atari abantu bafite inyama n'amaraso ahubwo ari iyo myuka. Twanavuze ko nanone twibuka mu nkuru za Danieli uburyo marayika yamuzaniye igisubizo akamubwira ko yahuye na prince of Persia, umwami w'Ubuperesi cyangwa se the prince of Persia, akaba ari we ngo wari wamubujije kumugeraho akamara iminsi 21 yose amwimira amurwanya kugeza aho Mikayire umumarayika w'ingabo mu ijuru aje gutabara kugira ngo nyine marayika abone kunesha abo bafite ubutware n'abafite ubushobozi bategekaga icyo kirere cy'Ubuperesi. Twabonye rero yuko mu gihe Yesu Kristo yapfaga ku musaraba, igihe Kristo yapfaga akajya ikuzimu akazuka, iyi situation hari ikintu yayikozeho. Urumva harimo mu by'ukuri hindrance hagati y'uburyo Imana relatinga n'abantu mu isi, kubera ko hari abantu bari barafashe ikirere baragikontorora uburyo bashobora no kwimira n'ibisubizo cyangwa se n'ibikorwa by'Imana mu isi. So Yesu rero amaze kuzuka hari icyo yakoze kuri abo bami n'abanyabutware n'abafite ubushobozi. Navuze ngo imaze kunyaga abafite ubutware n'abafite ubushobozi ibivuga hejuru kubw'umusaraba we. Hano bakoresha ijambo kunyaga, mu zindi versions bavuga to disarm, kwambura intwaro, ngo imaze kubinyaga ngo ibikoze isoni ku mugaragaro. Ibyo ngibyo byabaye muri ascension. Muri ascension bifite significance yayo. Gupfa kwa Yesu bifite significance yabyo, bijyanye no kwishyura ikiru cy'ibyaha, bijyanye no gupfa ko umuntu wa kera uheneberezwa n'ibyaha,
noneho harimo nanone kumanuka ikuzimu, ariko kubohoka kw'abantu imyuka y'abera yari ikingiraniwe kera ikuzimu kuva kuri ba Aburahamu n'abandi bose. Amaze kugera ikuzimu habaye umutingito ukomeye cyane, muri inkuru dusoma muri Matayo, ibituro by'abera biramenagurika, imyuka yari ibohewe ikuzimu y'abera irabohoka, abantu barazuka bamunekera i Yerusalemu bazamuka. Arangije rero kuzuka ntabwo yaje nanone gusa ngo birangirire aho, yatsinze Satani, yamunesheje, yatsinze icyaha, yatsinze urupfu, ahubwo yarazamutse. Mariya ahura nawe ngira ngo ni muri Yohana 20, yaramubwiye ngo winkoraho kuko ntarazamuka ngo njye kwa Data. Rero icyakurikiyeho nyuma yo kuzuka kwa Yesu Kristo ari n'igikorwa cyane cy'ingenzi, nicyo bita ascension cyangwa se kuzamurwa mu ijuru kwa Yesu Kristo. Rero hano muri iki gitabo, ariko ni mu gitabo cya Befeso, umuntu ufite Infinix Pro ntabwo ashobora kutwumva, kore join with audio. Ntabwo dushobora ku Infinix ntabwo dushobora kumwumva, nawe ntabwo yatwumva, birasaba ko akanda join with audio, akakanda hano hari microphone. So kuri ascension rero yarazamutse, azamurwa mu ijuru, ariko yagombaga gupasinga through wa mwami utegeka ikirere, bya binyabutware bitegeka ikirere, kugira ngo ahangane nabyo. Yesu rero muri ascension ye yarazamutse arabinyaga, nicyo tugezeho ku murongo wa 15. Irangije abikoze isoni ku mugaragaro ngo yerekana ko abitsinze burundu, yabyambuye n'intwaro arabidisarming. Ahandi rero mu Befeso wenda tutasomye, ngavuga ngo yashyizwe hejuru y'izina ryose. Hejuru y'izina ryose ni ukuvuga hejuru ya above every name, ariko literally ni ukuvuga above every title that is named, ari muri iki gihe cya none ndetse no mu gihe kizaza. Bari mu Befeso igice cya mbere, igice cya mbere umurongo wa 21 mu Befeso. Twahera wenda ku murongo wa 20, avuga ngo izo yakoreye muri Kristo ubwo yamuzuraga mu bapfuye ikamwicaza iburyo bwayo ahantu ho mu ijuru, imushyize hejuru y'ubutware bwose n'ubushobozi bwose n'imbaraga zose n'ubwami bwose n'izina ryose rivugwa, uretse muri iki gihe gusa, ahubwo no mu bihe bizaza. Kandi yamuhaye gutwara, gutegeka ibintu byose, ibishyira munsi y'ibirenge bye, imuha itorero ngo abe umutwe waryo usumba byose, naryo ribe umubiri we ushyitse kandi ushyikirwamo na byose. Ni ukuvuga ngo hano batubwira mu Efeso igice cya mbere bifitanye isano n'ibyo batubwira hano mu Bakolosayi ibice 2 ku murongo wa 15, ko muri ascension ye mu kuzamurwa yashyizwe hejuru y'ubutware bwose na bya binyabutware na bya bifite ubushobozi na abami bategeka ikirere. Yesu arabanesha, abambura n'intwaro, arangije ashyirwa hejuru yabyo, byo bishyirwa munsi y'ibirenge bye. Noneho ubwami bwe niko bavuze hano, habwa ubushobozi n'imbaraga hejuru yabyo byose no hejuru y'izina ryose rivugwa, no gutwara ibintu byose bishyira munsi y'ibirenge bye. Ariko nyuma y'iminsi 10 nyine amaze kuzamurwa, abigishwa bari hamwe basenga, Yesu Kristo yongeye kuzura imitima yabo anyuze mu mwuka wera, binyuze mu mwuka wera yuzura imitima yabo. Bivuga rero ngo uyu muntu uri muri twebwe yamaze gutsinda burundu iyi myuka itegeka ikirere n'abafite ubutware n'abafite ubushobozi, n'ibindi bavuze n'ibiciro, the powers, principalities n'ibindi binyabutware bikorera ku isi. Let me check with 15. Aravuga ngo Imana yanyaze bya binyabutware na bya binyabushobozi bikoze isoni ku mugaragaro, yerekana ko abitsinze burundu, cyangwa se byatsinzwe burundu n'umusaraba we, niko hano handitse. So rero twarimo tureba ngo believers confidence, nibyo ngibyo tumaze gusoma. Batibazaga ngo nubwo Satani, although Satan attempts to control us,
we don't belong to him. Uyu muntu sinzi uwo ari we kabisa ufite ntuzi. Ntabwo rwose ashobora kutwumva bimeze gutya. niyo mpamvu ari kuguma ajyaho akongera akava byakunze. Okay, so none ikibazo cyabazaga ngo tubanze gusoma Abakolosayi ibice 2:15. What has Christ done with the demonic forces, powers and authorities? Ni iki Kristo yakoze kuri izi mbaraga z'abadayimoni n'ibi binyabubasha n'ibi binyabutware? Dusa n'abagisubije hano ngire ngo twasubiza ko icyo Yesu yakoze kuri ibi binyabutware ari iki? Twasubiza ko yabinyaze ubushobozi, abitsinda ku mugaragaro, ku musaraba. Niba akoresheje umusaraba we yarabitsinze, arabinesha. Ntabwo tugikeneye marayika Mikayeli kongera koherezwa aje kurwanya kugira ngo Gaburiyeli watumwe kuri Danieli ibisubizo bitamugeraho hashize iminsi 21, ahubwo ibi Yesu uyu murimo yarawurangije wo gutsinda Satani n'abadayimoni n'imbaraga ze zabyo, abitsindisha umusaraba we, arangije arabadezaruma no kwambura intwaro, disarm, abambura intwaro, uburyo basigaye nyine ari abantu baraho bakoresha ubwoba no gukanga no gutinya no gutinyisha abantu no kubabeshya no gukoresha ikinyoma. Ariko in terms of power, in terms of authority no kwamburwa ubutware bwo kumvirwa, ubutware bwo kumvirwa no gutegeka. Niwe ko Satani yari yarabubonye mu itangiriro ibice 3, ubwo ubutware bwo gutwara ibintu byose biri mu isi Imana yari yabuhaye Daniel, yari yabuhaye Adamu imaze kumurema, yamubwira ngo utware utegeke ibintu byose, ari bijyo mu kirere biguruka, ari bigigenza ku butaka, hari n'ibikururuka hasi, ni ukuvuga harimo inzoka na Satani. Ko Satani icyo gihe nawe biri tugaragariza ko ari we yise ngo ni inzoka ya kera, nawe yari muri iyo form, ko nyuma yaje kwigaragaza nyine ari mu nzoka. Birumvikana ko igihe yigaragazaga kuri Adamu yari munsi y'ubutware bwe, kuko yari yamuhaye gutwara ibintu byose n'ibikururuka, n'ibyo mu mazi, n'ibyo mu nyanja, n'ibyo mu kirere. So isi yose Imana imaze kwirema yashyize ubutware bwayo munsi y'ubutware bw'umuntu. Authority y'ibyaremwe Imana yihaye Adamu. So Adamu, inzoka ize kumushuka, Adamu yari munsi y'ubutware bw'Imana gusa, ibindi byose byari munsi y'ubutware bwe. Cyangije rero Adamu niko yagurishije ubutware bwe kuri Satani, ubwo yemeraga kumwumvira akajya munsi y'ubutware bwa Satani, akava munsi y'ubutware bw'Imana. Satani yafashe ibyo byose, yafashe bwa butware Adamu yari afite. Niyo mpamvu mubona muri Luka ibice 4 aho Satani abwira Yesu ngo ibintu byose biri mu isi narabigabanye cyangwa se narabihawe, ngo nupfuka mukandamya ngo byose ndabiguhereza. Ukibaza ngo yabihawe ryari? Ko duheruka mu itangiriro Imana ibihereza Adamu. Yabihawe ubwo Adamu yemeraga kumusubmitinga kuri Satani, agahitamo kumwumvira no kujoininga rebellion cyangwa se no kumusanga mu bwigomeke bwe. Noneho Satani amaze kubona ko yumviwe na Adamu akarejectinga Imana, noneho yahise afata ubutware, noneho ibyari bya Adamu byose Satani arabigabana gutyo, kugeza rero ubwo Yesu yaje kugira ngo yongere kubigarura, bwa butware bwongere bugaruke buve kuri Satani. Hagombaga icyambere kuba yishyuye ikiru gisabwa gihwanye n'icyaha cya Adamu, cyari ugupfa akajya ikuzimu. Ni nabyo byabaye kuri Yesu Kristo, ubwo yazaga agapfa nyine akajya ikuzimu kugira ngo gukiranuka kose kube kuzuye, abapfuye yishyuye icyaha cyakozwe n'inyoko muntu. Cya kabiri nuko yagombaga kunesha Satani, kuko Satani ntabwo yari willing kubitanga mu buryo bw'ubugwaneza, hagomba kubaho urugamba. Niyo mpamvu rero yamunyaze, ntabwo yavuze ngo yarabimusabye arabimuhereza, ahubwo bakoresha ijambo kunyaga, bisobanura ko yabyimwambuye, rero akabimwambura ku ngufu, by force. Amaze kubimwambura rero ko yanamuhinduye ubusa,
nicyo biriva ngo bringing to nothing, amaze guhindura ubusa ufite ubutware bw'urupfu ari we Satani. Satani rero Imana nyine yaramunyaze iramukrashinga, Yesu amuhindura ubusa, arangije amwambura ubutware bw'urupfu n'ikuzimu, arangije n'ibi bifite ubutware n'ibifite ubushobozi nabyo arabinyaga ku musaraba, abyambura powers, abyambura authorities, abyambura na arms, ashyirwa hejuru yabyo byose. So iyo niyo confidence ya mbere. Sinzi n'umuntu ushaka kugira icyo avuga cyangwa se icyo abaza. Niba ntacyo kuri iyi point ya 13 turakomeza. Tumaze kubona ko confidence ya mbere wizera afite nuko Yesu Kristo yamaze gutsinda, ko Satani adafite ubutware ku mukristo, ko Kristo uri muri twebwe yamaze kunesha. Shimwe. Shalom. Shalom, shalom. Naje nkererewe munyihanganire network Yeah. ntimeze neza. It's okay. Abasuhuzaga. Nta nubwo ndabona telefone yanditseho Infinix, ntabwo twakumenye. Nitwa Louise. Yes, Louise. Ntabwo iyo joininze izina rya handitseho ngo Infinix phone, ntabwo nari namenye uwo ari we. Rero urakoze cyane, wakoze kujoininga. Yes. Dukomeje rero, point ikurikiyeho ya 14 irabaza ngo sorry, nanguciye mu ijambo. Sawa. Okay, point ikurikiraho iravuga ngo dushingiye ku byanditswe muri Yohana wa mbere ibice 4:4, icyizere kibiduha mu rugamba twamaze kubona na Satani n'umwanzi n'ibindi byose. Adusomeye Yohana wa mbere ibice 4:4. Ufite Bibiliya yera wasoma. Nongewe nangiye kureba ko mbona biri ijambo ry'Imana. Haranditse ngo bana bato muri ab'Imana kandi babandi mwarabanesheje, kuko uri muri mwe aruta uri mubi. Wow. Wadusubiramo. Bana bato muri ab'Imana kandi babandi mwarabanesheje, kuko uri muri mwe aruta uri mubi. Bana bato muri ab'Imana kandi babandi mwarabanesheje, kuko uri muri mwebwe aruta uri mu bisi. Muri Bibiliya ijambo ry'Imana ho haratubwira ngo, ndagerageza no kumona birimo bicikacika. First John chapter 4 verse 4. Saravuga ngo mwebwe bana banjye muri ab'Imana kandi mwatsinze abo bahanura b'inyoma, kuko uri muri mwe arusha ubushobozi uri mu bisi. Mu yandi magambo nk'uko babitubwiye hano nyine, ngo turi ab'Imana twebwe, uri muri twebwe aruta uri mu bisi. Hari uri mu bisi twamubonye, ariko watubwiye ko uri muri twebwe aruta uri mu bisi, ko twebwe dukomoka ku Mana. Iri jambo rivuga ngo muri ab'Imana, hari rimwe translation zivuga ngo we belong to God, ariko literal translation inyinshi zivuga you are of God. Bishatse kuvuga ngo mukomoka ku Mana, muri bene Mana. Nicyo birimo ditubwira. Muri ab'Imana nk'uko umuntu avuga ngo uyu ni wa kanaka, uriya ni umwana wa Kamari, ni wa runaka, ni wa runaka. Ni nayo description Yohana irimo atanganga avuga ngo muri ab'Imana bana bato, kuko uri muri mwebwe kandi uri muri mwebwe aruta uri mu bisi. Greater is he who is in you than he who is in the world. So your confidence biduhereza nuko mu byukuri uri muri twebwe aruta uri mu bisi. So ntabwo twagira ubwoba bwo kumufesinga, bwo gufesinga isi, cyangwa uri mu bisi cyangwa se umutegeka w'isi, kubera ko muri twebwe harimo umuruta. Muri twebwe harimo umuruta. Niba nta kindi twakomeza point ya 15. Aratubwira ngo dusome Yakobo ibice 4:7.
Yakobo ibice 4:7, reka tuharebe. Hari isezerano baduha muri Yakobo ibice 4:7. haravuga wahabonye? uranyumva Yego ndakumva. nongere mpasome Ntabwo twigeze twumva usoma. nuko rero mugandukire Imana ariko murwanye Satani nawe azabahunga. Amen. So ngo niriye sezerano barimo baduhereza muri iki cyanditswe aha ngaha. Cyambere barimo kutubwira condition ya mbere nuko tugandukira Imana. Kugandukira Imana no gusubmitinga ku Mana cyangwa se kwemera kuba munsi y'ubutware bwayo. Noneho mu Kinyarwanda bavuze ngo turwanye Satani, ariko mu by'ukuri n'umusoma mu zindi versions nko mu Cyongereza cyangwa no mu zindi ndimi bavuga resist the devil. To resist the devil no kumwimira. No kumwimira kugira ngo adakora icyo ashaka cyangwa se icyo agambiriye mu buzima bwacu. No kumubuza, kumwimira. Ntabwo ari kuvuga ngo tuve hano tujye kumuhiga tumurwanye. Ubwo urwo rugamba Yesu yararukoze kandi yaramunesheje, yaramutsinze. Nta handi tumurwanya rero. Habwo no kumwimira mu gihe agerageje kwinjira mu buzima bwacu cyangwa se kugira ibyo aduha cyangwa se ibyo atuzanira. Tumwimire, resist him. Mu resist cyangwa se mu mwimire nawe azabahunga. Submit yourselves then to God, resist the devil and he will free from you. Iyo ni isezerano Imana yatuhaye rwose ko in case tumuresiste cyangwa se twinangiye kumwumvira azaduhunga. Amamvu rwose yo gufata inkoni tukajya kumukubita no kumushakisha hirya no hino, ahubwo uko dusenga, uko dusabana n'Imana, uko twiga ijambo ry'Imana, tuba twitoza kumwimira cyangwa se kumubuza gukora ibyo ashaka gukora. Ikibazo gisa naho ari cya nyuma kiri kuri point ya 16. Handitseho ngo dukurikije Abakorinto ba 2:10 kugeza ku 5. Is there victory in Christ to demolish Satan's strongholds? Dukurikije Abakorinto ba 2:10 kugeza ku 5 ngo mbese hariho intsinzi mu kurimbura ibihome bya Satani? Ese dukwiriye gukora iki? Dukwiriye gukora iki? Hasome murongo wa 3. Nubwo tugenda dufite umubiri w'umuntu turwana mu buryo bw'abantu, kuko intwaro z'intambara yacu atari iz'abantu, ahubwo imbere y'Imana zigira imbaraga zo gusenya ibihome no kubikubita hasi. Dukubita hasi impaka n'ikintu cyose gishyiriye hejuru kurwanya kumenya Imana. Dufata mpiri ibitekerezwa mu mitima byose ngo tubigomorere Kristo. Amen. None arimo kutubwira ngo hari ibyiringiro iryo jambo riduha kubijyanye n'ubushobozi bwo kurimbura ibyo bihome bya Satani. Navuga ngo yego. Dufatamo ibitekerezwa mu mitima, icyo ni icya mbere. Byose ngo tubigomorere Kristo, dukubita hasi impaka n'ikintu cyose cyishyirije kurwanya kumenya Imana. Murongo wa 4, intwaro zacu ahubwo imbere y'Imana zigira imbaraga zo gusenya ibihome no kubikubita hasi. Noneho ku murongo bakatubaza ngo ni iki dukwiriye gukora. Ku murongo wa 5
B, aravuze ngo dufatamira ibitekerezo mu mitima byose ngo tubigomorere Kristo. Mbese ngo bishatse kuvuga iki gufatamira ibitekerezo mu mitima yacu tukabigomororera cyangwa se tukabipresenta Kristo cyangwa se tukabizana mu butware bwa Kristo, ibyo dutekereza twebwe nibyo twibwira. Hano mu by'ukuri ijambo mutima riri wide kubera ko rishyiramo mind, rikajyamo conscience, rikajyamo n'ibindi byose, ku buryo hari naho ubundi ibitekerezo biba mu mutwe, biba muri mind, ariko kubera ko mind ari part y'umutima, n'ibitekerezo mu mitima buriya niyo mpamvu biri no kuvuga ngo ko umuntu yibwira mu mutima we, ibitekereza mu mutima and so forth. Tubona yuko mu by'ukuri Satani hamwe mu hantu atugeragereza cyangwa se bimwe mu byo adushukisha ni ukuzana ibitekerezo bibi mu mitima yacu kugira ngo abikoreshe mu kwifuza kubi. Rero ibitekerezo bije mu mitima yacu hari n'ibyo tuba tutifuza pe cyangwa se tutagambiriye gutekereza ariko bikaza. Uburyo biza akenshi it's humanly uncontrollable, mu buryo bwa kimuntu wenda nta n'ubushobozi tuba dufite bwo kugira ngo tubikontrolinge, ariko duhamya yuko nyine icyo biri tubwira ari ukubifatamira cyangwa se ari ukubipresenta imbere y'Imana, ibyo twibwira, ibidutekereresha nabi, ibiduhangayikisha n'ibindi bintu byose Satani ashobora gufatiraho nk'urwaho ashingiye ku byo abona dutekereje mu mitima, ku byo abona dukeneye, then bigatuma wenda ibyo bitekerezo bibi bishobora kuvamo n'ibyaha cyangwa n'ibicumuro cyangwa n'izindi ntambara. Icyo bibiri tubwira ni uko mu byo tugomba kwegurira Kristo harimo n'ibitekerezo byacu, cyane ko kugira ngo ibitekerezo bize mu mitwe yacu hari igihe tutabigiramo uruhare, ukisanga utekereje ikintu kitari kizima, kandi ibyo bitekerezo iyo ukomeje kubitekerezaho inshuro nyinshi bihinduka reality, bikaza outside, kubera yuko biriya ni kutubwira ko nyine ibintu bigaragara biva mu bitagaragara, bitangirira ibintu byose mu bitekerezo. Niyo mpamvu rero mu byo twegurira Kristo ari no kumwereka n'ibyo dutekereza, cyane cyane iyo dusenga. Iyo turimo dusenga dufite ibintu turimo dutekereza, dukwiriye kubwira Imana ibyo dutekereza. Hari igihe twigira abantu mbese tukaba diplomatic hamwe n'Imana, tugashaka gushyira ku murongo ibyo dushaka kwibwira n'ibyo tutayibwira n'ibyo tuyihisha. Ariko niba wababaye ukaba urimo uratekereza ko umuntu runaka yaguhemukiye, ukaba wumva wanamugirira nabi cyangwa wakwihorera cyangwa wakora ikintu runaka kugira ngo nawe umwereke ko ugize, and then you have to pray, ukaba ugomba no gusenga runaka mu gihe runaka. Iyo ugiye imbere y'Imana ukakavaringa bya bindi, ukayibwira bya bindi usanzwe umenyereye kuyibwira, of course nimo ndasenga, ntabwo ubaye honest. To be honest ni ukufungurira umutima wa Imana ukabwira Mana, rero ngewe ibi ngibi nibyo ndimo ntekereza, ibi nibyo ndimo ntekereza, ibi bitekerezo biri mu mutwe wanjye, mbimaranye igihe kubera impamvu izi n'izi, rwose ndabikweguriye, ndabiguhaye, please I want to take them captive to you, umfashe kugira ngo bibe mu mutwe wanjye. Sino ushobora no kubirwara, bishobora no kukubamo igihe kinini cyane kubera ikintu runaka cyakubayeho, kandi rimwe na rimwe utanafite n'umuntu wundi wabibwira. Ariko kubera ibyo bitekerezo biri mu mutwe wawe, it is take too much of your energy, hari n'igihe bikugiraho ingaruka ziri physical gusa atari na spiritual, kubera yuko ibyo bitekerezo wanze kubirekura kugira ngo bihereze Imana. Kandi mu by'ukuri nta n'undi muntu wabona ushobora gukomfiya ku buryo wamubwira ibintu byose utekereza mu mutima wawe ukaba wabimusukaho, kuko ntubuzi, ntabwo you are not secure. Ugize ibyago ko hari umuntu umenya ibyo utekereza, ntabwo wakumva ufite amahoro, ariko ushaka kubyegurira Imana, kubera yuko bya bitekerezo nubikavaringa biraza kugumaho, hanyuma ugende wagitinge nyine nk'umuntu urimo gukina filime, usenge ubwira Imana, umwami turakuramya, uri mwiza, you go home. Ariko if you are covering your thoughts, utwikira ibitekerezo byawe mu mutima wawe, mu by'ukuri ibyo bitekerezo ni bibi, kubera ko ubuhaye umwanya Satani w'ahantu hadakorwaho runaka wamaze kubroka. Kabone niyo waba ibyo wibwira ari bibi, uzi ko Imana itabishima, ntabwo byakubuza kubibwira. Imana n'umubyeyi wawe ni nawe ushobora kugira ikintu agufasha. N'ibindi byinshi, hari ugomba kumakinga choice cyangwa decision zikomeye mu buzima bwawe,
wenda ukanabisengera ariko ukabisengera nabwo ukavaringa ubwira ngo Mana nyobora ubushake bwawe, sinzi ibyo ushaka, nibyo ushaka nibyo nshaka, umpitiremo ibikwiriye, ariko ukabibwira Imana mu by'ukuri mu mutima wawe kandi hari mu ikintu. mutwe wawe uzi icyo ushaka. Exactly. Uzi icyo ushaka mu mutima wawe, uzi ikintu wifuza icyo ari cyo, ariko kubera ko uri umukristo kandi ukaba ushaka yuko Imana izaba responsible nyuma, ukavuga ngo Mana narabisengeye ngo nuko mutansubije ngo ugasanga nyine kugira ngo uyipresente Imana kugira ngo kwa kwifuza kwawe uguhe umugisha. Hari n'igihe pe ubisengera udashaka ko n'Imana ibikora, ahubwo ari ukugira ngo urangize umuhango, kubera yuko ibyo wifuza wowe urabizi kandi ubihagazeho kandi ubikomeyeho kandi nta no gushaka kubirekura, ariko urashaka kugira ngo Imana ahubwo izi ibihe umugisha ibishyigikire. Rero ibyo batubwira hano ngo ibitekerezwa mu mitima yacu tubifata mbere tukabigomorera Kristo, nuko mu by'ukuri Imana ukwiriye kumenya ko Imana ituzi ibyo wibwira ibibizi. Niyibwiye ngo ngewe sinshaka gukora ibyanjye ndashaka ibyawe, niba koko aricyo kiri ku mutima wawe bibibona, niba atari na kibi kiba, ariko icyakubera cyiza kikagukiza kandi kigatuma n'Imana koko yumva yuko yasabwe kwinterveninga, ni ukuba honest nayo ukayibwira Mana ntago nzi choice nziza izambyarira umusaruro cyangwa se izampira iyo ariyo, ariko jewe ku bwanjye ndimo ndatekereza ibi nibyo nifuza rwose, sinkubeshya, sinzi niba nawe ari byo ushaka, sinzi niba ari byiza cyangwa atari byiza, ariko ibiri mu mutwe wanjye ni ABCD ukabirondora. Rero mfasha kugira ngo nsobanukirwe n'ibyo ushaka, kandi unamfashe kugira ngo niba ibi ngibi nifuza atari byo, umpe kugira ngo ubinkuremo, umpe gukunda ibyo wowe ushaka, ubidirecting mu mutima wanjye, ariko ntukavaringa up. Mu by'ukuri pe ukavaringa up imbere y'Imana ni ikintu kibi, gituma umuntu adashobora guhinduka na rimwe progressing. Sinzi n'umuntu ushaka kugira icyo avuga kuri ibyo ngibyo, then no concluding kuri iyi step. Kandi biba kuri ntuze, biba kuri areas zose. Ari mariage, wowe ufite umuntu uramukunda, waramubonye, waramushimye, ariko urashaka kugira ngo Imana abe ariyo ivuga ngo yakubwiye ngo ni runaka, rero wenda ugasenga ukabica hejuru, kandi ubwira Imana uti rero Mana ngewe mfite umuntu witwa runaka ndamukunda, kandi ku bwanjye rwose I'm okay, this is what I'm thinking, I'm just giving you my thoughts, ndimo ndaguha ibitekerezo byanjye kubera ko nzi ko ari wowe ushobora kugira ikintu mfasha muri ibi ngibi, ari ukumpa ibyiza biruta ibi, cyangwa se no kumpa no kungira inama no kunyobora no kubikuraho niba ubona bidakwiriye, ariko initially biri mu mutima wanjye nifuza ni ibi ngibi. Pe ni gake cyane ubundi ukwiriye kugira, simbizi ngewe from my experience, ni gake nsengera ikintu ntafite position. Igihe cyose ngiye kugisengera nsaba Imana direction, nisanga hari position ngiye namaze gufata cyangwa se nsanzwe mfite, cyangwa se hari ukuntu ngewe mbyumva. Hanyuma rero ngewe ndabyumva nyamana nuko bimeze, ni position mfite, ni bibiri mu mutwe wanjye, ariko I'm coming to you because I want to be guided by you. Ariko ntaguhishe ibiri mu mutima wanjye, mubwire ngo rero ni ukuri Imana nk'ibyawe, hanyuma ibyanjye byo nicicikira. Kandi rimwe na rimwe mbona Imana interveninga, niba wenda bitari na right, Imana ikabikora muri sovereignty yayo, ariko ikampa no gukunda ibyo ngibyo bizima bikwiriye yo ibona. Kandi nicyo cyari ikibazo cya nyuma kuri iyi chapter, kuri step. Hirya murabona umugabo wifashe avuga ngo the victory is yours, ubutsinzi n'ubwawe, cyangwa se kunesha n'ukwawe. Nsubuye hejuru hari ibintu biba biri mu mpande ngo digging deeper. Abanga umwanzi akoresha ibinyoma kugira ngo agutere ubwoba, to intimidate and trick God's people, no kugira ngo ashuke abantu b'Imana, noneho abajyane ku rundi ruhande rutandukanye n'inzira y'ukuri. Ushobora kwandikaho muri personal study yawe ibyo utekerezaho umwanzi yaba yaragushutseho. Hano ikindi yavuze ngo something to think about, utekerezaho ukwiye gutekerezaho ngo often out of ignorance or curiosity we get ourselves in dangerous situations. Bitewe n'ubujiji, kutamenya
cyangwa se bitewe n'amatsiko cyane cyane ni driving force, hari igihe twisanga twagize muri situation ziri dangerous, ziteye ubwoba. Aho n'umukobwa wifashe ku kananwa hano avuga ngo if you have ever been involved in any of the forbidden practices listed below, check its box. Niba hari practices waba warigeze wisangamo mu ziri hano munsi, ngo bivivure. Hano havuze ngo consult with a witch or a healer. Niba waba warigize kujya guconsulting umupfumu cyangwa se undi muntu ukora ubuvuzi bukoresheje uburyo bw'imyuka. Sought to contact the dead. Niba warifuje cyangwa se waragerageje gusabana n'abantu bapfuye. Consult horoscope. Ibyo ngibyo byinshi bya technology twese turabizi, ukoresha horoscope cyangwa se kuyiconsultinga kugira ngo ikubwire ukuntu iki cyumweru cyawe kizaba kimeze, niba ibyumweru bibiri, mbese iguhe ubupfumu ariko mu buryo bwa gisirimu. Iyi niko horoscope iragura iyo ikoresheje uburyo bwa buri modern, ntago wamenya ko ari aho bihuriye n'umwuka. Consult with the psychic ni babandi wenda kumera nk'aba psychologist ariko bo uko bameze nabo bakoresha imbaraga z'umwuka kugira ngo spiritual powers nyine kugira ngo bakuguidinge, bagufashe, bagukize n'ibindi nk'ibyo. Made a pact with Satan. Niba isezerano wajyanye na Satani. Use charms to access hidden power. Ikibazo gato. Hano psychic ni sorte y'abapsychologue cyangwa ni urundi rwego? Oya, ntabwo ari abapsychologue. Ni abantu bavuga ko ari abapsychologue, urumva ko barikoresha psychology ariko mu by'ukuri ntabwo ari psychology, ahubwo baba bafite izindi spiritual powers bakoresha, agakoresha kugira ngo amenye nk'ibintu bikurimo, ibintu utekereza n'ibindi ku buryo ashobora kumenya ibintu bizakubaho bizaza. Mbese byenda kumera nka maji. Yes, ntabwo ari abapsychologue bo nta kibazo, kuko abapsychologue bari muri reme y'uburyo buri psychologique. Hari indwara ziri psychologique, ibintu bya psychology ni ibisanzwe, imikurire y'umuntu n'ingaruka bishobora kumugeraho. Hari ibintu bya counseling, ibyo ntabwo ari ibintu biri spiritual, ibyo ni ibintu biri scientific. Ntabwo reka nkwe nk'urugero niba usomye ngo a psychic is a person who claims to use extrasensory perception, ukoresha imbaraga zirenze zino 5 senses zacu, akaccessinga information hidden from the normal senses. Ubwira ibintu birenze ibiri kuri senses zacu eshanu dusanzwe tuzi. Senses zino ziri biologic, hearing, seeing n'ibindi, particularly involving telepathy and clairvoyance. Kuba ashobora kukubwira ibizabaho n'ibizakubaho n'uburyo wakwitwara kugira ngo uzahirwe cyangwa se ugire amahirwe, n'ibindi bintu birenze natural laws. So rero abo psychic ntabwo biba biri scientific, ntabwo aba scientific babemera. Ni imbaraga zindi n'abandi bakunda kubyita pseudo science, n'ibindi bintu biba bidafite supported scientific. Noneho bakavuga ikindi ngo made a pact, ari isezerano waba waragiranye na Satani muri bwa buryo bwo kuyoboka idini runaka cyangwa umuhango runaka ufite ibyikorana na Satani. Use charms, ukoresha inzaratsi n'izindi mbaraga zihishe kugira ngo ugire ibyo ugeraho. Waba warabonye satanic movies, movies ya Satani agaragaza imbaraga z'imikorere ya Satani ku buryo umuntu aba addicted kuri byo. Practiced white or black magic. Ntago magie, waba warakoze ibintu bya magie. Hari magie z'uburyo butandukanye, satanic rituals, imihango ya Satani, kunywa amaraso. So consulted the spirit guide. Spirit guide nabyo bikunze kubaho i Burayi no muri Amerika, aho ngo umuntu ashobora guhuza na marayika uzajya kuyobora. Babikora mu buryo buri modern cyane, ariko abana benshi cyane cyane b'urubyiruko bamaze kubibona ko bumva hari ikindi kintu babura mu buzima bwabo, noneho bakababwira yuko hari uburyo ushobora actually ko buri muntu wese afite umumarayika ushobora kumugira inama, ashobora kwiyambaza akajya mu guiding, abita spiritual guides. Spirit guides rero nabyo ni bibi cyane, cyangwa se iyindi mihango y'ubupfumu.
avuze ngo if you have checked any of the above boxes you need to pray renouncing your past participation in these occult practices. So ni byiza rero iyo ufite ibyo wakoze muri ibi ngibi nyine ko when you are praying ibisengera uri renouncing, mbese ni nko kwatura uvuga uti I was stupid kuba muri ibi ngibi, so nta kintu mfitanye n'ibi ngibi, niba hari amasezerano niba ari ibiki muri ubwo buryo. Byasise kuvuga ngo ni deliverance, ahubwo ni uko renouncing uko wabikozemo niko n'ubundi ubikora, kubera yuko ibintu byose biri spiritual akenshi usanga bishingiye mu magambo no ku ndahiro abantu baba barakoranye. Iyo umuntu agiye kwinjira mu madini runaka, fata Islam, ngo ni watuze n'akanwa kawe ko Allah ari we Mana, ngo ko wemera Allah ko ari we Mana yonyine rukumbi imeze gutya na gutya, ngo na Muhammad ngo Allah alayhi wa sallam ko bivugamo intumwa ye nawe y'urukumbi, and then ngo ibyo bivuze gusa ubaye mu Islam. You see, it's power. Abajya mu mihango y'idini ya Satani, abanyarwanda bajyaga mu kubandwa, ibyo byose ni indahiro bakoraga bakoresheje akanwa n'amagambo yabo. So rero hari igihe twebwe tu neglecting amagambo, ariko mu by'ukuri amagambo afite akamaro gakomeye cyane. Iyo watuye ibintu uclaiminga allegiance, bifite imbaraga cyane mu buryo bw'umwuka. N'amasezerano menshi dukora, niyo ugiye kuyobora igihugu no mu isi mu buzima busanzwe bitari spiritual, you take oath, ufata indahiro, ugafata ku idarapo ukarahira. Ugiye kwinjira muri community, uri umuganga ugraduatinze, iyo ugiye gukizwa umukristo, mu by'ukuri nta kindi biravuga ngo ni watuza akanwa kawe ko Yesu ari umwana, urizeye mu mutima wawe ko Imana yamuzuye mu bapfuye, and then you confess. Homologia bivuze to speak loud, ukabyatura n'akanwa kawe. Bibiliya iri very clear, ntago byatura mu mutima. You use your mouth, ukoresha akanwa kawe, uko kanya uzakizwa. So urumva akanwa ni ikintu gikomeye cyane, kwatura ni ibintu bikomeye cyane. So rero hari igihe umara gukizwa ukagwa mu mitego nk'iyi ngiyi, cyangwa se ukabona Satani aracyashaka guclaiminga nk'ikintu runaka kubera ignorance, kigasa nkaho hari ikintu kigukurikirana kubera ko utabashije kumenya yuko nta ruhare ugifitanye n'ibi ngibi, bigahora bigutroubling. Niyo mpamvu barimo bagukonsera ko you need to renounce. To renounce ni ukubyatura, witandukanya nabyo mu magambo as you pray to the Lord, ku buryo na Satani naza kugufacinga akubwira ikintu runaka, you need to renounce. So kimwe muri ibi ngibi, hari n'ibindi bibaho by'ubupfumu bwo kureba mu biganza, umuntu akabyita palm reading. N'ubupfumu nabwo bwa gisirimu buba ahantu hose, ari mu bazungu mu banyarwanda, abantu ngo bagira impano zo kureba mu kiganza, akakubwira igihe uzapfira, akakubwira niba uri umunyamahirwe, niba uzakira, niba uzakena, n'ibindi bintu byose bya curiosity. We need to renounce that. And when you remember ko hari aho wabikoze cyangwa ahuye nabyo, rwose ujye uvuga uti Mwami Yesu, ibi bintu iki by'ubupfumu bya Satani nta kintu mpfana nabyo, ibintu byose nabonyemo inyungu cyangwa byamaze amatsiko cyangwa se nafatanyije nabyo, ndabyanze, nta hantu mpuriye nabyo, nitandukanyije nabyo. Then you claim that nibyo nuko kuri renouncing n'ubundi, and then it's all bikarangira, nta kindi rwose, you move on. Nta mavuta, nta Bibiliya itubwira, ni homologia, no kwatura uko winjiye ni gusohoka, nta bindi. Ariko isobanukiwe neza uri muri Kristo Yesu, rwose nta naho uhurira n'ibi ngibi. Yeah. So rero hari ikibazo cyangwa igitekerezo cyangwa ikintu runaka kiri particular, otherwise ndabona amasaha ageze saa 1:40:38, then turibuze kwita dusenga dusoza. Hari ikibazo cyangwa igitekerezo? Niba ntacyo rero asoza bashimira ko mwabashije kwitabira materaniro. Imana ibahe umugisha.
ubwo naho ku wa gatatu muri ya Bible study igitabo cya Yohana, hanyuma no ku wa gatanu no ku cyumweru gitaha. Adeline washima Imana ugasoza noneho twese tugasenga tugasoza. God bless you.